are so bright. Every moment with you feels like a fight. Wamaze kundega? Nubundi na utwika inzu ngahisha umwotsi. Shemuka mubwiza ukuri. Uwo bobo uri kumva nuramubona koko iryo tabara rinywa ikindi cyongeyeho. Ayiwe, shemu none uri kamubwiza ukuri. Uri mukuru wanjye ndakuba. Ariko nta burenganzira na buto bwo kuzamitiramo umuntu ngewe kubana nawe. Uwo bobo wumva anywa itabi, nawe uri mugurira ikindi cyaca kaho ngaho. Usigaye ufite mbese imbaraga zivuga ukatuza ngo bose ubundi ni izina rijya. None nge nzamubona ayo maguru nzayacira aha ngaho imbere y'igipangu. Ahubwo se ubwo yazabaje. Nge singushyigikiye urabizi turi inshuti kuva kera. Sawa ntukigikiye nawe nta muntu numwe nyeneye ko akigikira mu rukundo rwanjye n'ubundi nta none nigeze ngikira. Mumbabarire bera sinzongere gukubona hano ngaho. Nagaruka ukugomba kugenda. Jazira wiyame ibintu turi gukora ni ibintu bigomba kwenda mu buzima bwawe. Icarana. Cyudashaka kumva ko tukunda Kubaho tuma ngubahuka. Nawe nta n'umunsi neza kuzakubwira ngo ukundana n'uyu cyangwa se menyana n'uyu. Ako Jazi. Icyo ngusabye ubu urabona uwo muntu ari ukubereye. Arambere kuko ndamukundana namwihitiyemo. Allah. Sheda. Oyi. Birandenza pe. Nuko nyine naravuze nararushye. Naramwinginze ndamuga ati uko kwa Jazira ni igiki namukorera ku buryo ageze ahanzamuka narirajwe ringana kuri iyi. ntabwo nari nzi ko Jazira ari uko asigaye ahubwo yaranyihishemo. Nuko musigaye mubanye mu rugo. Nge nakomeza gutya ndamushakira umuntu mukansorenga. Gute? Amajye ko nabonye cyiza twamwohereza hanze agatandukana. Ntabwo nakemera ko umuvandimwe wanjye apfa gutya shango ni izo nzererezi z'abahungu. Ntabwo bibaho. Turakora iki? Naho umuhungu ninda mukamubonye umva amahirwe afite nuko naramubona. Ahubwo senge numvaga ikiza umuhungu noneho twamusaba ko yaza hano tukamuvugisha. Ntabwo nakemera kaza. Gusa ariko ngereka mubwire. Gusa ariko n'ubundi ntabwo nagombaga gutinda. So nari mfite ibindi bintu ngiye gukora ndagiye ariko sinzi ikintu turi bukorere Jazira. Ariko Jazira akwiriye kuba afungiranywe hano nk'icyumweru adasohoka. Ko ndumva ari cyo gihano twamuha pe. Ye byandenze nubwo arenze kasigaye agutinyuka kuri akavugira hejuru. Kuriya. Urakoze kudusura. Umva nzagaruka turebe ukuntu byifashe. Yeah, the streets speak louder than words. They tell stories of pain. They tell stories of. Nasa bipikana wallahi no kumbwira yo mwirigara wallahi. Wallahi no byakibuje gute. Ese kubizera rwo nyunda kukusangana. Nanjye numva muri singira gashida ka danje. Ntabwo se no wallahi cyane cyane ko kinguye wallahi no ibintu turabyestara gute wallahi. Ntabwo mwize neza ko. Ninde ndakaje cyane se wallahi yaba. Kintu mwakuraje cyane cyane. Ubundi je nakubwiye gusima cyo kubona urakaye. Gahunda zose tugomba kugira no gora wishimye. Ndabeshye. Ngiye umuntu akwiyongoje wallahi nje no muri box za danje. Mukomagura. Ubona hasi hejuru. Ongo. Wala ndabura. Bobo. Nyine sinzi uburyo nawe gusobanura ariko ndumva amaze kurambirwa muri njyewe. Naye kwa urambiwe kanisa. Hari umunsi wari utambwira ko nkunda. Wallahi unabisubiramo nakupenda sana. Tena sana. None se nkuko ugiye umbwira ngo nyine urankunda ndi umugore wawe w'ahazaza. Ubundi niki kibura ngo njye nawe tubanye? Ntabwo ariko amafaranga ari atuma abantu babana. Wallahi none se uzajya uzi wanjye wala uriki. Kumushye kumufungo fresh. Namara kubona umufungo fresh ngatamutakaza wallahi. Ukajya uvuga ati no wanga kwa bebe nakinira ifinga yibona nakinira inyama nkazibona agafiriti hafi aho kamayoneze ukunda wallahi gahahora agasalade. Bobo ibyo ntabwo ari byo nyine muri ubu buzima. Nimba ari ikintu nyine mu buzima bwanjye nyine amahoro nyine gutuza muri njye. Wallahi
bayita amahoro wallahi yose ngomba kuyaguha wallahi. Nimba ukeneye kuyama basi ngenda mbiye kubana na famiye yanjye. Bahora banise kubera wowe bambwira nabi ntibimaze kubirambirwa. Bivuze ngo njye bari kukuziza. Man mpamvu zigiye kwirenga se wallahi. None se barashaka dukora iki? Ashaka urongoreze mutamago wanda bambwiye mbaje aho mutamago none ngiye nkora iki system wallahi pafuterura nimba wallahi muri ujyani wanjye. Nyabaga inabyo banzizaga byibuze. Kise wallahi ikintu. Nyine ntago mu rugo bakwishimiye. Nyine ntago bishimiye imyitwarire yawe. Nyine ntago bishimiye wowe. Ase wallahi reka ngobaze. Rega ngiye kuba naragukunze ntago bivuze ko na famiye yanjye yagukunze. Uzi kuki kamano zo yisitankunda man nge nari biryanye sindi umuheza sindi kiraye nkunda wowe wenyine man ibiboro byanjye bari ku murongo neza cyane kubera cyo batankunda man. Ibyo rero ko njye mbibona ntago ariko wabibona. Kigiye kwirenga wallahi. Turakora iki rero? Nanjye mbikubwiye nk'umuntu w'umugabo ushaka ikintu ukora. Yeah, the streets speak louder than words. They tell stories of pain, they tell stories of birds. Got the homies on the block. Mani byuka murabura ariko man nusubira kumeza kuryama gutyo maniga. Aho man wabaye utema. Impamvu na stories zadanje gira ibor byose umwe ni iby'amakuki ni iby'amabebi ni ibyo bitarimo inyungu ma izina ry'imaraburije byataye gutese wanda byatanje maniga wongeye ubura na cyaca cyo zamareka nkubwira izina ry'Imana umujene wese ugiye gupfa ajya mu bagore kandi abagore nta kiza cyane ase bro kukiburije man maca ku bintu byatanje man kotane kunda sinzi by'abagore man oye buri ogiye mu bagore mitamurekura wabaye snitch nawe izina ry'Imana. Calm down wallahi. None se ngiye kugushonesha no deal ngiye gukora wallahi usurangiriye inama man utagiye kumbwira iby'abagore nakubwira na gahunda n'undi gahunda bura ndakubwira my guy. Ikintu cyambere giye kubwira nuko wallahi mukecuru yagiye nta poro turi bubone wallahi uyu munsi bivuze ngo ndirirwa nta kintu mfashe gusinyura aricyo nafashe man nese ko ni imeze gute man nusurana ngende ku kimaya urana ngende ari kwishaza se byose no bana nose mukecuru njye ubwego agende man yagucyuma agende se ko watinze muri babagore bawe man nuko man bro tuzaserera man nuko yuzuye by'abagore banjanga man wallahi ndakwiyamye maniga ndakwiyamye ikintu cy'umugore wanje n'uwanje man sawa na ari twubana no nguraburize no mbwiza no kuri sasa geto yanjye mutangire muyirinde kuyiza muko mwiboneye fuck you man ntago ngi na wiki narebi wongera boro njye wikurangiye tu iraboro njye wikurangiye kunza rero ibintu byake fuck you man uko umugore agiye kuza tukabana simbere ko mwibishwa gutyo man wallahi jazira agiye kuna muretse agiye kugira ute bye izi boro ndazumva ndyamye wara jama uri kibwa wallahi kuko zifatiraho wallahi rero kuko zinyuzuriza se maniga wallahi uranzubaye imbwa kabwebwe makuki makuraki bro ugiye kubana n'umugore bro wowe wanca kubikubwira oya ugiye kubana n'umugore bro ndikubana demo yanjye man wallahi ndikubana ni demo yanjye urumva nyine gantse muzimeze wallahi mushoreshe fresh urumva iwabo man barimo baramuraburiza byadanje bakamubwira ibyadanje bamutuka uramuniga bibi yambwiye ati ngiye man ndarambiwe ngomba kuza tukabana wallahi mu nzimwe nje na mitamwana sister wanje Imana urapfuye uratakaye tuguhambe tugushyingure tujye tukwibuka nk'abandi bose urabuzwa n'iki se man wallahi urabuzwa uzi ko ugiye kuva muri gang neza tukwibagirwe kuko niba ugiye kujya mu rugo rw'umugore bivuze ko ugiye gutangira kujya utebeza nayo nk'abapapa aho nitwo ko nebeza man ndi nikama na nigitebeza ko ngoba yutema nagura baby man yatuma man bakuru sire zanje wa kintu no muraburize none wallahi wa kintu none uriya mwana wallahi nawe yabaye gang utabizi
quiet of the night, I hear them talk. Whispers about the choices that I never sought. They don't see the way he holds me tight. A love that's real, but they say it's not right. Love Jazim, Hello. Jazir, Oui. bite byawe? Ako Jazir, tuvugishije ukuri mu by'ukuri wambwira ko aya masaha saa 10 za mu gitondo uri hehe? Waraye hehe? Ejo mugambye bikora. Hello. Vuga ndi kukumva. Ntabwo turi gukomeza amahanganye nanjye pe. Ntabwo nabishobora. None se uri hehe? Nagiye nkambaye amahoro. Aho nakomeza kubabangamira nyine nk'umwana wabananiye nk'uko mwirirwa mwibwira ngo nakurikirana. Ntabwo muzongera kumbona. Ntabwo muzongera kumva mbabangamiye. Ako Jazir, aka kanya wibagije ubuzima twakuriyemo. Ubuzima twakoremo tubuha uburenganzira bwo kubona bitabo. Umwana amaze kuba mukuru biragiye. Ngaho basi ngwino garuka mu rugo tubiganireho. Ariko ntabwo kigaruka. Ninagaruka nzavuze gutwara imyenda yanjye. Maze usigarane na musaza wawe ukunda utetesha uhabura ikindi iyo ubona mbona n'umwana w'ikirara wakunze. Ako se Jazir, ubona na basi urabishyiraho narugukubise byibuze nkwanze ari uko nkwanze. Nimba watinyuze kumubikurikiye ejo uzafata n'ikindi kintu cy'umubiri umvize ubusa umuza kunyetewe na musaza wawe muwaramubwira amagambo atari meza. urumva man wallahi iki cyane cyabaye nacyo iniga wallahi yata none basikaza kunda kamwe ati maniga wanje umeze biteze katangana ngaho rero kamubwire muzane muri genge ariko nimubane musaraba ese mwakora ubukwe arabahe nyine mukabereka nabyubukwe man no bayite bro nabyubukwe man wowe ukwita nterura ni papa wari no transporting ikintu kizakose uramu baby uramu demu wita ngo no wawe uzakora ibara rimwe gusa mabuso kandi ikindi kintu uzi nawe wirangagiza nuko utamubwije ukuri kucuruza abagwane azi kuzinywa ariko ntabwo azi kucuruza widi bro kuzinywa nabidanje ariko kuzicuruza ni ikindi kintu cyadanje mubwiza ukuri ubanze umenye ngo uyu muntu tuzabana muri aka gace ukuri man we mwihorere uri kumva gahunda hari n'ingi agiye kuza kwa none nyine nakusabaga n'urushya man noneho ni butansi we menya ki wanje ibaza umwe ko ndi kumumagara bro ntabwo ndi kukumva ngo mfima nyine kasoki wallahi arije wallahi sureba wallahi sureba wallahi arije nayo nzakumunuriza wallahi kasoki square imbere yo mubwire reka ngurabura reka tubabaja mu basi bwarimwe n'uri namaze kukurekura tekereza kabiri nk'umujene turi kumva wakintu tujya gufata imyotsi man tujya kujya muri genge y'ibirozi twabanje tubiganiraho uri kumva twihuza na genge kugira ngo twari twavuze ko hatazigira hazamo abademu na rimwe uzazanamo umugore ngo yazanye emosiyo zo gukundana mu bisheke ubwo rero ugira inama nk'umujene wawe ibindi bikanirira umuziki wallahi narigere muzakunda wallahi ukabona icyo bita wallahi power of love in the club power of love wallahi power of love power of love power of love wallahi jazuri ikigorisha abagira nigangikire n'ubundi byose nikiwe maze kubirambirwa pe ngaho ngwino basi ndagusaba imbabazi ariko birangire tubiganireho. inumva bindi mondagara inumva bisa nazimo ntabwo biboye Nese uri hehe byibuze? nakubwiye aya mahoro n'umutekano ndumva nuze ni ko naba ndaho ngaho Akujyaze nzagukorera iki muri ubu buzima koko? Ni iki nagukoreye nzagukorera iki? uzampa amahoro undeke nk'umukobwa mukuru uko ushaka
ngaho ngwino basi amahoro ndayaguha garuka viyo wagiye amahoro ndayaguhereza azagiye mu kazi nta kibazo n'ubundi ngiye kugenda mu kanya ubwo nutaha bindimo numva nshobora gutaha n'iminsi biba bisa nandimo ntabwo ndi bose sawa basi ugaruke ariko amahoro ndayaguha ariko ntujye kuba mu gasozi ubu nanjye wampangayikirana ese kuba wifata nkaho wagira ngo ntabwo tuzi imbere no guhangayikira se nta kibazo basi uze tubiganireho ndaguha uburenganzira bwawe ubu mumanzi yazo kuba ariwo wayikura kwigira gutyo umwiruka mu ushatse wirirwa umbwira amagambo mabi ngaho nta kibazo basi uze ngiye kugenda n'ubundi sibyo n'ubundi ngiye kugenda nta kibazo agarutse kuri iyi si wenda yanyuma ubwenge arabura nyine urabona uribuka wa mushuti we bela n'umuzi yaraje araza aradusura ansanga muri salo hanyuma nyine turaganira abambwiye ibya Jazira na wa muhungu bakundana n'umuhungu bakundana n'ubwa mbere nyine yaramunsobanuriye amunsobanura nk'umuntu umuzi neza Jazira ndamuhamagara araza yicara hano muri salo naje kwicara hano muri salo ndamubaza aramakanira bigeze aho ngaho noneho haremera mu kwemera rero dusa nk'abateranaho amagambo mukubita urushyi kuko yatangiye kumusubiza nabi atangiye kunyibahuka atangiye kumbwira nabi mukubita urushyi niko kwivumbura ahita agenda none ubu yifashe aragenda sinzi n'aho yagiye nagaruka ngaragaruka nabwo kandi ndamwingenza arambwira ngaragaruka ari uko ngo nagiye ese ko numva umbwiraga neza none se mubwire n'abanyuma agenda atorongere noneho cyane ibaze uko ari kubikirara ari kuba hano mu rugo noneho ibaze ntatangira kubikirara ari kuba mu gasozi byibaze shaka umwana aratunaniye kabisa umwana aratunaniye ndabona mugiye kuransaza simbizi pe sinzi ikintu ngomba gukora muri ubu buzima araza ryari nimba warambwira igihe ziramwereka yambwiye ngo araza ari uko ngiye nanjye mubwiye nutagenda se kandi mubwiye ko ngiye kugenda kugira ngo aze Jazira ufunze umutwe gutya urabona nari buhangane nawe amagambo gutya noneho akagaruka hano mu rugo ariko umukobwa afite ikibazo umukobwa afite ikibazo kabisa ariko ntari ikibazo ngomba gushaka ikintu nkora niba nzamuvuna ukuguru niba nzamukorera iki sinzi nanjye sinzi kabisa umukobwa mana umva reka ngende turaza gusubira igihe nangiye mu kazi igihe cyose ari buzire mu Rwanda barambira jamba barisuze kuza kudukiza gira akazi keza Yeah, the streets speak louder than words. They tell stories of pain, they tell stories of birds. Got the homies on the block, grinding for the dough. Cash flows like rivers, always ready to blow. In the alleyway, shadows lurk, they getting close. Ain't no mercy in the game, only the coldest flows. The sirens blare, but we don't even flinch. We ride hard, we hustle, we never switch. Underneath the moon, they plot and they scheme. Ambition like fire, living out their dream. Betrayal's a whisper, but loyalty's loud. In this life of you gotta stand proud. Every move's calculated, every glance is cold. You're in or you're out, it's a game of the bold. So watch your step, cause you never know who's fake. One wrong move and it's your last mistake. What's up? nuko ari ubwa mbere nuko aba ari ubwa mbere bose bita bakubita
Yeah, the streets speak louder than words. They tell stories of pain, they tell stories of birds. Got the homies on the block grinding for the dough. Cash flows like rivers, always ready to blow. In the alleyways, shadows lurk. They're getting close. Ain't no mercy in the game, only the coldest flows. The sun's glare, but we don't even flinch. We ride hard, we hustle, we never switch. Underneath the moon, they plot, they scheme. Ambition like fire, living out their dream. Betrayal's a whisper, but loyalty's loud. In this life of sin, you gotta stand proud. Every move's calculated, every glance is cold. You're in or you're out, it's a game of the bold. So watch your step. One wrong move, last mistake. gushimira Imana kutateye inda none ngo nawe wateye urahoro. Naraburije byatanye. Ese man ndeka mwibariza. Wateye inda wishe umuntu. Karizo bura abajeni twese dutinya. Wallahi se nyina aterena ngatinya afite umugore man. Afite umugore man. Kuri so aramukoye man. Kuri umugore wanje man. Nose nipaka ngo mukwe bro. Nimba nkundana n'umugore wanje man turakundana man. Afite ibibazo se. Ko bavuga ko umugore ari umufasha ari kugufasha iki? Uzibora ngiye gusumba se. Wallahi uzibora ngiye gusumba wallahi yadanje. Niziko wallahi nayo tumije mvuga ni wallahi mwe mugize nenda yishyura. Oya man. Ushaka kumbwira ko izo bore zizaguhangayikishije? Ntabwo icyo kibazo man. Nose njye mfite ikibazo kikiraguruka. Wallahi ndayisumba wallahi ndayicururiza ndayibika he man n'umugore mu nzu bro. Wallahi ukikama nayo man. Rikama nayo yadanje ifizi yadanje nuvuga ngo uzanye umugore si ikintu kimwe ukoze cy'ubugore cyatanje murezi we man ugiye kwituzana usumba izo boro zawe uzizane mu rugo umugore arimo abagore urabizi ko badatana n'amagambo kuvuga ashobora kutakuraburiza ariko akagenda akaganira na baba baby bandi abo bakakuvamo ati umugore wanje ni nigama man wallo umugore wanje ni niga yadanje bro urumva ntabwo ubwo bushiti yabuzana man ahubwo ikibazo mfite wala arabizi ko man njye nubwo nimwera boro ako nagazi ko man nzigurisha man rero ndi kuvuga ngo wallahi nabona wallahi nzanye boro ingana kuriya mu nzi wanje ngatangira wallahi kuyisumbisha azatavuga ati wallahi ya niga nagiyeho noneho wallahi bro fuck you man wallahi bitwaye ikize wallahi bro nakugira inama ariko wanze kumva man kubona nambaye ino myenda nkorubukanishi bro ntago ariko binshimishije nukujya mbeho neza man umufege ucome birangire ariko nuzana ku bintu byo kuvuga ngo ugiye gukora stock wawe man ibyo biboro bireke none se man ya boro nge nyishire he man none se nguyibike wayireke se bayifite ahubwo wenda tukavuga ati tuzajya tubishyiraho babibika akuskura ikigo rya waretse kwishyira mu bibazo bireba boro yanjye wallahi nyereze nigi ibike wallahi bagiye pusuroka cyegake wallahi bakajyane nabizima niga akuskura umusazi man reka ngubwire rero bro reka ngubwire rero wala boro yanjye ngomba kubera wallahi munsi y'igitanda cyanjye hamwe wallahi ndana kizakaboko gutya wallahi nimbe bitambuka wallahi mutanyi katijose wallahi twarakuranye ntacyo nakushinza ntacyo wanshinza ariko nicyo gihe ngo nkure kuri bro nta bibazo nshaka kwiteza ndacyari umujene nyene iterambere mfite ejo hanze kuba narafashwe narenga gutya nkajya nicomera ariko ndatuje ntabwo nzagarazagara nk'uko uri kuzagara sigara wenyine izo boro man uranjabutse oya reka njye kwinywera akantu uranjabutse wallahi ariko man wallahi turi kuzira ko igitekerezo kizima usange geto mubwira amakuru masa ahandi twashakira amafaranga ariko reka ukora ikintu wallahi zizo umugore wanje wallahi none wallahi kakaryango wallahi nkubitiyeho gutya wallahi rero nonye nzakikorole ngakire wallahi kumusumbo wallahi ibintu ubunyibwirishwa wawe bw'umugambo to aho ngaho maniga
wallahi igihe uzambona sha wallahi bura nako ndakwiyereka man gerageza guca bugufi sawa tu Yeah. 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 The streets speak louder than words. They tell stories of pain, they tell stories of birds. Got the homies on the block, grinding for the dough. Cash flows like rivers, always ready to blow. In the alleyway, shadows lurk, they getting close. Ain't no mercy in the game, only the coldest flows. The sirens blare, but we don't even flinch. We ride hard, we hustle, we never switch. Underneath the moon, they plot and they scheme. Ambition like fire, living out their dream. Betrayals a whisper. undi barambwiye ngo wallahi umuntu ari mu bibazo wallahi ibibazo bikomeza kugira ngo bigabanuke wallahi biriyongera wallahi ngo ndebera bro vipi sorry vipi Simon ko dore ko guhura umeze neza bimeze bite ameze nabi se umeze gute neza fresh umeze neza umuntu gatuje muri wose shaka kunorisha se maneka Baguha kunyotsa. Nari wallahi. Impase tu. Namutira mu wallahi. Mara ko nizotaje kumbujya mushiki wawe man. Wallahi. Ko ntabwo nshaka kunzamura isukari bro. Isukari yanjye wallahi ku gipimo cyo hejuru. Yapanziri hejuru bya danje. Ese ntabwo imyotsi y'uwo. None imyotsi urayizi cyangwa wallahi upfa kuvuga gusa bra. Ndayizi imyotsi ndayizi. Nimbugiza twaganira wallahi. Okay, apfa ni sawa. Ukunca ukubaza nyine ukumva kugira ngo ufate iyo myotsi yanjye. Yo mbwiza ukuri se bro. Wenda buramani wininza man nibire muri studio man nari ngize pari bro. Wallahi bunsanzanga wallahi nari ndi pari neza wallahi. Umurwa. Yewe se. Shaka kwaza nyine sister wanjye amaze iminsi yarabuze. Nari mbizi man nazi ikintu wazundapira bro wallahi genda umutware basi uramushaka se mutware wallahi mujyane man ari he se ko mutware ari he muhamagare na telefone yugira se akose man nanga kinyita pfusha rero hano umwana se na myotsi ushaka se wallahi imyotsi nayo nshaka maniga nyifite imyotsi yanjye ushaka iki se basi mbona umbwira ahantu umfashe ese bro Manza kuraburize man. Maze ibibazo byanjye maniga nakubwira ibya mushiki wawe man. Nibitozo byanjye bro. Nibitozo byanjye man byadande biri kunzenguruka mu man. Nibyo kuma mushiki wawe bro. Man bro nzakuraburiza kandi narabikubwiye maniga. Wallahi nzakuraburiza. Fasha mbwire. Sister wallahi ndabona ukuze kwirigana ryanje ubundi wallahi. Ndabona ubukuneshe maniga. Wallahi ko nyina bintu baca kuvugana nawe man. Je nashaka kugufata nka bofre wanje wallahi. Kugira ngo bigende neza byadanje ko wanze kumbera bofre man. Aho uri kumbwira ibintu byakabiriza wallahi nere injuga za zubugoryi bro zubufumani. Mumbwira man mushiki wawe wagiye kumuhiga se ya kuri polisi wallahi. Na myotsi ushaka? Nayo nshaka man. Nyine mfitozo byanye mutwe wanjye bro. Nta myotsi yawe nshaka. Kuchimubanga mama. Sema ni ko hindutse basi. Aho wala kuchimubanga. Fasha wambwira na sister. Aho simu. None jendi polisi man. Jendi polisi muhige kwishi. Kirano mufungo. Zana amafaranga muguhegere wallahi. Kirano mufungo. Ufitangaye. Bashaka ngaye. Zana miliyoni 2. Wallahi nje muguhegere. Kandi yigushikiye mushiki wawe man. Banza wumve. Mpamvu je kumukubaza. Ndabizi ko ari inshuti ye. Inshuti ye hafi. Wallahi uri kumbangamira fo. Man je nifitozo byanjye man. Wallahi byadanje ibibazo basi ngira inama. Nta inama wangira man. Ntabwo ngirwa inama mari n'amadage man. Gori idage man. Wallahi. Muzirigara ryaye man. Ingi turi yose sirigara man. Idage maniga. Wallahi uri idage. Kama nayi. Kandi azakureba ejo bundi nanje. Undamira iki? Yempanga ngona nawe se. Tuzapanga. Gabanya wana amafaranga kamuraburiza namushikiwe ntabwo muzi ntabwo nzahanari kandi nawe nzahanari wallahi cyane cyanjye wallahi urumva naho cyaba kiri hose ndari kiba kinekereza wallahi cyane cyanjye nkunda nacyo kikankunda man bro ufite ibibazo byinshi wallahi ibibazo mfite
bingana wallahi nka wa munara njya mbona wallahi w'ipari wallahi ureba ukareba mpaka wallahi n'ubuheze ibyo bibazo mfite noneho urukunzana wallahi izo kabiri zawe kamanaye bro noneho muraburiza ubutane ujya kuzubwira ubwo buciti wallahi bw'umuguryo unyibwirishwa ngo sister wawe wallahi nzakurora wallahi nzakurora dokti zada chinguka imbere man sister wanjye naramuze man sister wanjye naramuze wanchinguka imbere man so afashije ukambwira ngaje wallahi uziko wallahi nakintu kizimurambwira wallahi sister wanjye naramubuze okay basi mfite yombi ijambo tisheme man yishyire nyoko ha Mana wegeze waje namushaje twansuhuje ya buri gikobwa cyanjye umuzitizi Jazine si kubona nta courage ufite ntabwo nako nari mukumbuye koko si Jazine kuri bafite n'isura zo kugira ikintu nabwira nibwo ndi kubona uko nari ntiyibeshye kubera byose nabwira nsabye mbabarire nimba hari ikintu kibi naba narabonye muri ubu buzima ni ukwanga kumvira mukuru wawe wangiriye inama kenshi atari ukunyanza mbwiza ukuri mbwira ko uriya muhungu atamwiriye ese Jazine wabonaga ari ukukwanga koko kuri kuratinda ariko ntabwo guhera sinakubwiraga koko mwe warambwira ko njye numvaga ukuri k'umutima wanjye ariko ukuri kwa nyako kuruta ibyo umwe muri kumbwira niyo numvaga hari igihe Bobo azagera agahinduka byibuze akaba umuntu w'umugabo bose ihangane icyambere ni ukuri amabaro sibyo icyambere ni uko turi kumwe ukaba ukiri muzima sibyo kandi komera ibyo Bobo yagukoreye byose sinshaka kubimenya kuko uriya muhungu n'ubundi nta keza namubonagamo sibyo icyambere ni ukuri hano mu rugo turi kumwe ukaba uri muzima Jazine mbabarira gatuma ndenda kwingenza nanze kumva inama zawe ngira ishyano ariko ndi kubona ingaruka zabyo akunda gusezerana ko bitazongera nuramuka ngiriye icyizere yo kongera kuba umwana mu rugo amakosa yose nakoze ngiye kuyakosora Jazine njye n'ubundi nari mbizi ko uzagaruka byose nyine ibintu byose wambwiraga ukambwira nabi njye nari mbizi ko nyine hari igihe uzagaruka sibyo kandi pe wakoze no kuba wageze nyine ubutwari bwo kuba wahava ndabigushimiye sibyo uriya muhungu mwibagirwe akuvire mu buzima mbese nunamutekereza ntuzongere no kumutekereza sibyo ntabwo wakumvaga nyine afite mu mutima wanjye ntabwo yageze aho ukubita se basi yabaga ari ukumubita gusa bikarangira umuhungu ntabugome byose uramfite sobo
umugore urumufite twese uradufite sibyo uriya muhungu n'ubundi nta kiza wari buzamubonemo ni ukugutera amarira gusa nta kintu sibyo ihangane wongere ukomeze ubuzima bwawe ibyo nahoraga nkubwira byo kwita ku buzima bwawe kuko wari urangije amashuri aba ari byo ukomeza sibyo ibintu by'abahungu umubabaro wabibiritse umutima yigira wo kongera gukunda nta n'undi muntu nkeneye ko yangarukira mu buzima bwanjye Imana ishimwe ko wagarutse nta kindi nihorere uzabona umuhungu mwiza ugukwiriye sibyo nta wundi muhungu nkeneye ko angarukira mu buzima ibyo nabonye birahagije ntawe shemo nawe nkeneye nta kibazo basi banza wiyigiye sibyo ndaza kugusohokana basi tugenda agahinda ukibona ntabwo nshaka kongera kuva mu rugo sindi waje nta nubwo nshaka kongera kumubona uzi basi ihangane nta kindi kintu mfite gukora usibye kwegera Imana ngasenga wenda umutima wanjye waruhuka basi ntacyo bitwaye nubishobora nabyo bikore byanagufasha kuruhuka ko nta kintu nyine Imana niyo yonyine iduha amahoro y'umutima sibyo ese mubona ubwo waje naribi baza gusohokana n'isakaje The stars so bright. Every moment with you feels like a fight. To keep you close through the night and day. You're my world, my everything, my way. With every breath I feel your touch so true. Our hearts beat as one through thick and Ni ibibazo kabisa. Waje gukora iki? Waje gukora iki? Hanze. usize nizo saha usanzwe utanga Gisoro imbaza nawe. Kuvuye kuzerera imbaza nawe va mu nzu. Chamusari. Cyanze yakwa kwenda. Ko atashye sinabo. arabaje kunyura Waje gukora iki se nawe gutyo hanga? ukiri kumbaza ibibazo bingana gutyo Nuko ndi musaza wawe. aha ni mu rugo ndi Tageze kari wowe. none uri kumbaza iki Ngomba kukubaza kubera ko nkuru. nibagiwe kumbuto natashye nyine ndi mu rugo Waje gukora iki? mu rugo bakoramo iki Waje gutesha umutwe. reka tureke gukomeza guhangana nabwo wari umwumbuye Aba nakumbura umunesha umutwe. Ubwije ukuri. muri make wari warananduye Uzi imipangu nayimaze igihe naragufata. nyine muri make wari warananduhutse ntabwo nyine wumvaga wararuhutse shitani ni ahantu uzongera guhurira yigo Shaka nkubwije ukuri rero. Mpaka wagenda ugaherayo. basi njye mbere Biseka amazi n'ibiseka. uvuye hehe? Uvuye kureba abahungu bawe. Bano cyo gihe bazanye ahangaha nkabona mu ntebe. Nigize nk'abantu atabumvishe rero kugira ngo ni ibintu birenze. yasohotse gukomeza kugarura ibyarangiye
Okay, ngambwira. Njye nayo ngo small njye nayo ngukumbuye Inzanga. ngo byanga gukora umusaza wanjye Ha, ntabwo byoroshye. brada nayo ngukumbuye Ko wagiye gahe. kandi naje ntabwo uzongera kumbura Ndashonje ariko. Ndashonje. Nishaka ibyo kurya. Ndaje tuganire neza. none se Nini? wamaye rarurabo Ko namwiswe mu rugo. n'isekundu utabivuze ko natagutuma rero ukuntu inzu mwayigize ibintu byose ntabwo biri ku murongo ko mwangize kibaraka wanyu hano Anisonzeye kanyeruza ibintu. noneho reka mubwire ikintu nanjye ngiye gusubira ku ishuri Sure. Ha. None se? kandi ntimuzongeye kurukura hano hano haba hameze nk'ahambaye ubusa Kanawe. bwagenda basi utegura ibyo guteka ndateka Bitegure. Hano gura arateka. oya nyine genda ubitegure ndangiza hano ubundi ngira Hano gura arateka. genda baza nyine ntabwo uri buteke genda ubikate turarya iki Mwana watinze guteka nanabivuyemo kwa. mani numvaga mbibwirirwa hano ngenda Yo kubaza umubwizo. Sibyo? we n'ibibazo byawe ntabwo bijya birangira Oya, uyu munsi ndakubaza ibintu bikeya twabaye inshuti n'isi. harya Z'amatsiko mfite noneho. Kweri kiwaje. Nyine no kweri kiwagarutse mu mani ni make. story ndende pe Wambwira nta kibazo. gusa nyine reka mubwire uyu musaza wanjye nyine uranandita cyongeyeho uranankunda nta kintu kiba kidafite impamvu nyine ikintu cyose kituba muri ubu buzima kiraza kitwigisha iyo uri umuntu uzi kwiga nyine uriga ugafata nyine ndashegeye kujya hanze nubwo bitagenze neza ariko nta cyiza nahabona nibwije ukuri twabikubwiraga se sanze inama zacu ari inzu nyine bikomeza kubinyorera nta nubwo nshaka gukomeza ntabwo ngo twabaye inshuti nyine tuvugana twabaye neza inshuti ikindi nta nubwo nzongera kubahuka na musaza wanjye ariko nyine ntumbaze icyatumye okay nabonye nta cyiza cyabyo nyine kuba nava mu rugo nkigira ikirara nagiye mbibona nyuma nyine nsanze nta cyiza cyo kwigira ikirara gusa ntabwo nzongera kubatengura ni byiza sinakubwira ko ngiye gusubira ku nanjye nishimiye kuba wahindutse kandi Imana izabigufasha shimutse se n'umuntu twabona reba iki shimutse rega ni nka mama wanjye nta kintu yambwira cyagutwaye byari ibyo uranyuzwe ngiye kuruhuka genda uryamire usanga narangije guteka Njyewe cyakoze ikintu nari nkumbuye nyine kwicara nk'uko nyine twicaye muri salo tukaganira nkukumbuye kurya ese ubwo ntabwo wari dukumbuye Jesse mbese hano wari nambwira umuntu yajyaga ari kwicara nyine urumva ntabwo wari umwe kandi nkubwiye ko nawe mbakumbuye kubwiye se twese shaho uriyeza ngaho mumbwira ibishyashya ahubwo n'ingihe akaba ari kubabaza mumbwiye ibintu bishyashya nyine n'ahari ukuntu muri inzu mwari mubayeho mwagiye mu byo reka natetse mubwize ukuri saburu ntazi gukoropa ntazi koza ibyombo yari umunebwe pe navaga nyine mu kazi nkaza nkakora utuntu n'utundi nkabona bimwe yabikoze nimba yageje ibyombo ntiyabimazeyo byose nari navaga ku ishuri nk'utuntu n'utundi
utuwese uzi ko ari wa muntu ufata ibyombo agiye kubyoza akoza mureke igice mbabwire none muzanye kumusiga byose ndanyabika mu abana beza ndazira twabaye inshuti twagendanije twapimye byose babeshya cyangwa ukoze ugarukanye amavuta adasanzwe ntabwo nayakirije hano bari kwisetsa rero ariko ndabona yaranabaye mwiza nibwo bwari bukenewe nise sibyo uravuze ngo mbere nari mubi ahubwo wisigaga wabaye nyine wari mwiza noneho uba mwiza cyane wisigaga icyo ahubwo ntacyo ahubwo nuko mumenyereye natambaye mumenyereye nambaye igitambaro utambaye igitambaro ubu nyine muri kumbara natacyambaye ntabwo ari iyo mpamvu nyine wabaye munini warabyibushye wabaye mwiza mu maso cyangwa nuko nari nguherutse utarumerutse birashoboka wowe se mu kazi byagenze ibisanzwe nyine kari kambanye kenshi ariko nkataha mfite umunaniro naza nkasanga uyu nguyu atatetse ibyo arambwiye ngo ateke nawe ari byo ateka ese uko biza nkaho barateka none uri kubona agaciro k'ibintu nakubwiraga ngo ukambwira ngo nta muntu ugomba kugira ikintu akora oya nyine umuntu agomba igihe cyose ntabwo guteka uzatubona na sheri atari buri munsi simya bebe kimwe ntabwo bizahoraho ngaho nyambere nahise bizahoraho oya mu gihe ikintu muhari muba mugomba guteka nyine mu gihe ugomba kuzajya ubikora kugira ngo na wa munsi tuzaba tudahari twese utazicwa n'inzara ndashaka umukozi ejo tuzajyane tujye gusura shangazi aradukumbuye ihiro ikemba bwiza ikibazo kwa shangazi yahise wambara ibintu kwa shangazi mbare nka shehe nyine mwambare neza mwikwiza uzajyayo no sokuru gusa oya mwese nzabajyana kuba wivanamo bimeze bite narababwiye ngiye ubwo ngarutse ntabwo nshaka kongera kuva mu rugo hano ni mu rugo uyu nguyu ipata ntarugi nako hano ni mu cyumba cyanjye nizere ko niteguye none se shamuye ntabwo nzajyayo se kubera iki mwana kubera iki ese mbwira amakuru ni agakuru uzi kuri wa muhungu cyangwa ntabwo uzasubirayo yewe nakubwiye ntabwo nshaka kongera kumuvugisha ntabwo nshaka kongera kumwumva nyine kimwe cyangwa ikintu cyabiteye ni iki igihe cyateye cyabiteye ibiki twongera kuvugana uvuga ngo wapi ariko rero Jesse nanjye ntabwo nigeze mbikubaza wa mugani w'undi uriya muhungu ko wamukundaga byo gupfa namukubuza ego ukenda kunkubita undi uriya muhungu mwapfuye iki cyatumye mwanga burundu nyine nk'ukuntu nari narahindutse nk'ukuntu nari narahindutse nkababera umwana nyine nitekerejeho ngo ibyo nakoze ntabwo bikwiye gutyo gusa ndakwanze ntabwo bibaho ngo ndakwanze wowe ahubwo wasanga hari akandi kantu wenda yagukoreye kabi nyine abantu ntabwo turi beza umuntu mumenye muri kumwe gusa rero nyine ntari birya gusa ntacyo nabonaga nyine adashaka uhitamo kumureka shana mu mwizeye ngewe wambwira ikintu cyatumye uva kuri uriya muhungu kandi nyubabwiye se kuki mutanyizera yaramuretse gusa ahubwo se witubeshye reka nanjye reka rikumbeshya cyangwa mwarashwanye oya ntabwo bibaho muri make uba wadutekerejeho ubu nyine uramuturikisha ntabwo nabonye nyine ntabwo yandutira abavandimwe ndamwihorera mwende hafunze gufungura injira ntabwo hafunze sinahindi guhanagura arayifashe Jesus Christ. Hi. I'm sorry for it. So, Mister. Ishuri bimeze bite? fresh none se ntabwo wari uzi ko Jazira ari hano ko nzi ko ahubwo sinabura muri iki hano ngaka So,
wigo bavuze turi ukuntu uri muri ubu si iwacu se kurumva kuba nabamari hari icyo bitwaye ngenda tunguwe ese ko utunguwe nyine nambwire biti ni amahoro kari hano n'igihe amaze erega reka mubwire shimutse njye nakubwiye narahindutse nta n'umuntu uzongera kumenya ibyanyu usibye umva twijya muri byinshi buriya nayinje hano ndatunguwe aturusha iki none se kuba ndi hano ntibyaganje ntabwo ari ikibazo n'isi ikibazo ni feel ikihe free ni mu Yego, rugo ni iwacu ariko nyine. igitangaje urabizi nawe ariko no it's okay mwana we muzi ibintu bibaye nje igitangaje Jose tuvugisha ukuri uri hano yaje ryari amaze iminsi ngahe ndashaka kumenya kuva ryari se ubaza ese kuva ryari ngo yari umunyamakuru muri uru nta mpamvu yo kumuha amakuru nese okay impamvu itumye ari hano niye nuko yarabakumbuye bimeze bite ngiye nakusu binani musu kuva ryari okay ngewe kubera akazi kenshi nabuze ukuntu nzakubura bize ndakubaha umufata nka mukuru wanjye muri abavandimwe banjye sibyo mana y'isi n'ijuru hashize iminsi 2 njye nibone yanjye ngo mugabo yiwe itwarwa na polisi easy we dekura kumbe wari uri hano utanababwira uko komeze ngo kivuze ubwo rero mwari mwicaye muzi ngo n'urukundo rwo kuba yaje kubareba mwe mubona azari kuri abo mugabo Jesse ibintu mbere ari kuvuga ni ukuri ese nta kuntu wasobanura abavandimwe bawe bivuze ngo uri hano basi bwa rimwe uravuze ngo umugabo ngo baramufunze bivuze ngo uri hano kubw'umugabo shemu sinshaka no kubisubiramo njye ibaza umunsi namubonyeho noneho bamutwara njye n'akazi karananiye mba ngira stress nyinshi izi ndashaka bwa rimwe basi ubere honete abavandimwe bawe ubabwize ukuri Jose nibyo ako Jose uzakomeza kudukinisha Jose nibyo nibyo ibintu dukorera ntabwo bihagije ngaho isobanura oya mureke abanza bitwibwiye njyewe ubwo ndatunguwe kugira amagambo namaze narakubwiye naramurambiwe uriya muhungu kumubonana nawe umurambirwa ateretana nawe yari yagutereta yawe se nyine kari yawe you are my friend best friend twarakuranye still nawe turacyari kumwe ngomba kumenya inyungu mwanda wo mangayikira se ku buryo ushobora kuza ukavuga ibintu njye nashobora kwivugira ntabwo ushoboye rero wigize indyarya wigize inzoka uri imbere y'abakuru bawe gerageza bifate ntabwo ushobora kwemera kuri mu makosa pe amakosa y'iki none se mbabara nagukosoreje wowe mbabwiza ukuri yari ari hano mwicaye muzi ngo umwana yabaye umwana mwiza n'ubundi niba mufungura azongera akatagenda arandirira ameze nk'umuntu ufite agahinda uriya muhungu ambwira ko yamuhemukiye ambwira ko umuhungu yamuhemukiye mbega umuhungu wamuhinduye Jose ageze ku rwego rwo kuza kubabeshya mbere reka mubwire n'ukuri kw'Imana nyine numvaga amagambo yawe ari ibintu uzavuga bikarangirira hari utazakomeza kungendaho nta cyahindura ko ni inshuti yawe ni mu bantu uzajya wicara ukumva ko njye nawe habayeho ntabwo ubu ngubu njye nawe igihe cyose nakugiriye inama still nawe inama kungira inama nkande wowe ariko ese kungira inama ukenda byumva biga uburenganzira bwo kungendaho njye nakugenza gute cyukora cy'abakobwa murabwira ubu nyine waruje bro ceceka aho ngaho ndashaka mbwira amagambo yonyine baramufunze waretse nkabanza nkarangizanya n'isi iri hano ngaho nyine reka mba mani cyo kwa cyebera sikewe nanuka ngo ndisi ni imwe mbimani beach niwe ahubwo ni beach nukuri Jose uri kumsakoreza cara tuvugane gira vuba vuba ntago bizahura usheri wanjye Jazira nabwiye ngo uvugana nanjye rero reka mubwire vugana nanjye yego ndi kuvugana nawe ko ntago bikura ko ino beach utagomba gusohoka hano nga ibi ni ibya famille sibyo nanjye ndi famille yawe we nande Jose vugana nanjye nshuti yanjye okay nakubajije ngo baramufunze ntabwo bamufunze si gufungwa si ibintu bisanzwe cyo tubeshye turangana nawe hari ubwo nigeze mumbaza amakuru ye wewe wigeze wifata umbaza amakuru ya Bobo mwapfuye iki mwagize iki bari bakumbuye famille ari baje kuyisura mu kanya twari turi gukora iki ariko na okay baramufunze hano ndi ni mu rugo nzi ko cyo tubeshye
Surabizi ko tuguhaye. Ewe. No muhungu yaguhaye iki? Icyambaye cyose ntabwo kikuru. Kukunywesha amatabi, kukunywesha ibiki. Karayi umugurira. Ukuntu usigaye usigaye ungana. Tukayoberwa impamvu waje ugize umwana mwiza. Rero reka mbabwize ukuri shemusa Akamubwira ubwoko busa. rero reka mubwire Saburo uri musaza wanjye nubaha sibyo shemusa ndakubaha nka mukuru wanjye ikintu mbabwiye cyuka bwari mwince bugufi wenda nago naje hano ngaha kuko mbakunze mbabwize ukuri sibyo Cyakoze uri ubwoko bubi. Ngo nago Ubwoko bubi pe. Okay, nawe nta karibu yemerewe muri iyi nzu. Nimba atagikunda. Reka mwibutse ikintu rero bera mubwire noneho nshiza amanga murabura akantu kamwe sibyo namaze we Nakubwiye ngo hano wicaye mu nzu kwandi nabwiye ngo kuba uri inshuti yanjye bro uretse mbanze mbwira ino bice hano uri iwacu iyi nzu ni yanjye ni ya Saburo ni ya Shemusa sibyo Mureke mbabwize ukuri Jazira ndagukarabye. Ndagukarabye niyo tuzaye duhurira muri iyi nzu anytime ko we ntuzambuza guhura n'abavandimwe. Zimye bebe Urumva? ntabwo ibyo bigezweho rero mureke mbabwize ukuri na we hagarara ukavuga mfite umugabo ingirwa mugabo gusa. Bella wamaye amahoro ubu nakwiyereka ubu hano ngende iwacu cyo nakora cyose ahubwo narakoroheye cyane. Worohera nde worohera nde Sone wowe uri mu mafuta urabizi neza ko Ngo nari isono. ziki uri hano undi wabuze ibyo kurya ko wagarutse. Wabonye nta cyo kurya uri bubone mu nzu uragaruka. Tubyoroshye komeza muburana nta biri butugeze. Rero reka mbabwize ukuri sibyo yarafunzwe Bobo ikindi ntabwo Bivugana ikinyabupfura. ako wamuyeho induru uwe Vugana n'abavandimwe. ntabwo bikureba hano ni iwacu iyi nzu nicayemo ni yanjye Yego ni wanyu. Mama wawe akanya kubonye kwigira gutya byishimira. Mureka tubwire. Mwaci Tubwire. bro rengere reka mubwize ukuri rero sibyo ni bwanjye barifunze ariko nyine Aho kuri uri kumva amagambo ari kuvuga cyangwa ntabwo n'isi niga mani Tubwire. ndiko none naragenze ndabona. Ngaho tubwire Tugende mu muryango wegene gayo barayifunze. Wenda nibwo buryo yaduha story. Tubwire. wowe nande nyana Mana yanjye. Bera mureka vuga ngaho tubwire ukuntu byagenze. Tubwire. okay nemeye cyane Turashaka kumenya ikintu bamufungiye. icyo bamufungiye nyine urabizi ko ni Marine turi sibyo ntago wamenya ngo yakoze ibi yakubise umuntu cyangwa se hari ibindi bintu yaba yarakoze nanjye ntabwo mbizi Kuki batabatwaranye? Batwara ndi Wowe nawe. kuba twarakundanaga ntabwo bivuze ko twakora Kandi mwari muri kumwe. ntabwo bamutwaye Kuki bagusimbutse bakajya kumutwara? ahubwo se nge bantwara muri uyu Reka kwezi n'umuryango mwese mwagombaga kugenda. nyine baramufunze ariko naje hano ngaha bya nyirarubeshwa ariko nyine n'ubundi naratashye hano ni iwacu muri abavandimwe banjye n'ubundi nta hantu mwankira noneho mbasabye imbabazi byeruye ku mugaragaro nta hantu uzongera kujya icyo mumenye ngo nuko bamufunze baramufunze Turamenyera. None. Ubu usaba imbabazi buri munsi. nimba numva udashaka kuzima ndazigusabye hano ni mu rugo nta kintu muteze kuntwara uri kumva ikindi bintu bye ku ubundi nyine kibi cyo gutunga ibintu by'inshuti z'abakobwa reka mbanze mubwire baza batwinjirira mu buzima Uri gusaba imbabazi se? ntabwo ari ndi Basi kuzisaba bwari ntega amatwi. Ndakwizera. singenda kumva Ntabwo nakubwiye kuri iyi nshuro noneho nciye bugufi Ntabwo nakubwiye ibyo uramuhunga. Ntabwo nabikubwiraga buri kanya aho mbashije gukora ntabwo nakwicuzaga nkubwira. mwese hari uhari Sinakubwira ko uriya muhungu nta kintu azakugezaho. Ngaho rero Agarukanye iki se wowe? ako wavuze ujye ikintu ukoze ni ukwishyiraho icyasha nta Ndabizi ko igihe kimwe na azabona we nande ariko mbibwira ndabizi ko igihe kimwe uzicara ukansaba imbabazi wowe. ngaho mwe mweretse mbanze mbabwire nanjye nabateze amatwi muratongana. Urumva igisebo bishyizeho? nta gisebo mfite ikindi kuba naramukunze ntabwo ndicuza pe ntabwo najya wamba biki ngo ndicuza Nagaruka muzongera mukundana.
urabona ari umuhungu wari ukubereye ntabwo nahoraga nkuganya uriya muhungu nta kintu na kimwe azakugeza shemusari kamubwire nibura hari ikintu mutazi muri ubu buzima nyine kimwe nk'uko nawe nashobora kukubureminga ugiye ugakundana n'umukarani kandi uri umukobwa mwiza ntabwo nyine urukundo umuntu aruyobora ruramuyobora ndetse wowe ntabwo uriya muhungu ni ikihe cyizere waba umufiteho uriya muhungu icyo nzi ni uko namukundaga pe hino n'ubu ndacyagukunda ubwo nagaruka muzongera musubira wenda azagaruka yarahindutse urabizi mukunda nk'umwana wanjye n'umukobwa umurikira niwe mukobwa ngira hano niwe inshuti yanjye niwe byose nsigaranye sibyo urabizi nawe undi muntu nganira nawe atari wowe ariko urabizi ko nanjye mukunda nanjye ndabizi ko nkunda sibyo tuzi urabizi sinkwanga sibyo nta wundi muntu mfite ntabwo nshaka kubona wangirika sibyo kumenya kandi wihangane ndashaka kukugira inama ukubaka mu buzima bwawe paka kugeza igihe uzabera umugore kera kabaye sibyo ntiwirire nyine ikintu nshaka kukubwira ejo bundi watinze nyine ufite umujinya urimo uravugana na mbere cyangwa se uri kutuvugisha nabi nabonaga ukora mu ntoki mukunze ngewe ikintu nshaka kubabwira ni kimwe jeze mbabarira ndagusabye gerageza uriya muhungu umukunda byinze shema nababwirijwe kuko uriya muhungu nta keza azigera kugira ntabwo azigera kubera mwiza mu buzima bwawe jeze ndagusaba uri umukobwa mwiza ntabwo ushaka kubura undi muhungu basi bwa rimwe ndagusabye bwa rimwe basi ugerageze umuntu niga ntabwo nanze gukora urabizi ko uri mukuru wanjye umwe ngira wenyine nta nubwo ngiye ngufata nka mukuru wanjye ngufata nka mama wanjye kuko wangize nkiri mutoya wanyitayeho nyine wankoreye buri kimwe cyose nasabwaga gukorerwa nk'umwana rero shimurika mubwire ndakwingiye ntabwo ngiye nshaka gukomeza kwirushya bwa rimwe basi gerageza umuntu basi ntabwo nshaka gukomeza nyine wirushya wumva utanyizeye nanjye nta kintu natabonye nakubeshye nyine nakubeshye sinjye yaranyigishije pe nta kintu natabonye nanagaruka wenda hari ushobora kuba utakimukunda cyane ariko nabibonye ejo bundi ko hari akantu kimufite ngewe reka mubwire uri mukuru wanjye ntabwo nagira ngo nkubeshye mbaye nanamukunda nabikubwira ariko nyine ngewe nyine numvaga nashaka kubibabwira nyine nsezeranya yuko naramuka agarutse utazigera ugirana kominikasiyo nawe nta na nimero iyo nyigira uransezeranyije ntabwo uzongera kunkorera kandi gashya mu ntungure numvaga nashaka kubabwira ko banamufunda numvaga muri bunansike numva nyine nta n'ahantu nabihera ntabwo ngiye nzongera nanjye singiye rwose mvayo ibintu mubwira urabyumvisha birimo hano ntabwo upana koko ndambwiraga ikintu kigacana ubu noneho birimo imbere ntabwo bisabye ariko nibutse akantu hamagara bene umusabe imbabazi muhamagare umusabe imbabazi erega nawe biragufasha kubohoka muri wowe mbe ko nta muntu n'umwe ufitanye nawe ikibazo njye ariko nta muntu n'umwe ufitanye ikibazo
ngaho rero ikibazo cyanjye nawe kirarangiye ngo reka ukemure ikibazo cyawe na mushiki wawe reka nyine umbwize ukuri pe kuzimusaba nazimusaba ariko nibivuze situation nari ndimo ngo yitware kuri nyine ya acting kuri nkaho uziko ibintu yakoraga nawe ubwo utabikora se kamara ako kantu kari nyamibwa nayo ariko nibikoraho kari snitch ubundi inshuti nyanshuti bigomba kugushyigikira ngenda zimusaba pe nimba bishaka ariko ngiye muri njye nanjye ne yarambabaje ntago n'inshuti yanjye umuntu nizeraga nkabwira buri kimwe akagombye kuba yari twari muhamagara nubwo ndihitamo no ko ibintu byose turi kuganira kuri agaciro mukuru wanjye reka mbwize ukuri nyine nabwo tunatakaje icyizere ako kanyikorera nicyo bitwaye rega ariko uragira ngo ngiye kumutukana none muhamagara uko bifata kose ariko ibyawe bikemuye urahita unyizera bazi urahita nkwizewe noneho nta kibazo uri bufitanye n'abantu natwe ubundi nta n'ikibazo nigeze ngirana n'abantu maze rero ko muri wowe urimo umukobwa mwiza wo mu rugo utaragashya rega yitwaye nabi ese kuba ryari tukari yanze kwitaba ubundi ni nawe wakagombye kunsaba imbabazi gusa njye namuvamo ko nanamurwanirira baramusaba imbabazi birangiye Allo Bella bite neza fresh ni bisanzwe naje gutekereza nsanga nta mpamvu yo guhora dushyamirana tubwirana nabi nyine reka biriya biba ahahise nyine biba ari ibintu byarangiye se ni wowe gusara cyangwa hari undi muntu wakugiriye inama iyi arahari nende umukuru wanjye nkunda ndabizi naho ndi rwose naho ndi umuntu wakwifuriza ibyiza reka nanjye nta mutima mubi urabizi ko ngukunda yego njye rero njye nta kibazo nari ngufiteho ntacyo pe sibyo wowe wabonaga ko ibyo nakoraga ari ibintu bibi kandi njye nawe ndi ku ruhande rwiza rwawe njye nakwifurizaga icyiza ikindi nawe kandi nzakomeza kukwifuriza icyiza nanjye nubona natatiye ubona hari ibintu ndi gukora bitari byiza uzanyaha nta urundi rwango nta wundi mutima mubi ko nza kuba nari inshuti nziza yawe ntabwo nari gukomeza kwita ku bibazo byawe nuriya mutipe nari kukureka abaye afande anyway warakoze nanjye mu kazi kuraje tuzashaka ukuntu nyine duhora tuganire nka famiye ibintu bisubire bushyashya nta kibazo kandi urakoze Kati